intego ya karindwi ijyanye n'uyu mugambi mubisha bano bantu ni ukurimbura abantu babica the population of large cities hazamwo imikorere y'intambara nka ziriya zaho zabaye muri Cambodia cyangwa Cambodia. So iya munani rero mu cyongereza baravuga ngo to suppress all scientific development except for those deemed beneficial by the Illuminati. Iterambere n'ubuvumbuzi bushingiye kuri siyansi bugomba guhagarara. Ubwo bakabikora bifashije mu kurindimura abantu babica. Kuko no kwica abantu ubwabo bafatwa nkaho ari ikibazo ku isi. Ariko ubwo ntibabyerura batyo, ariko aha ngaha barakwereka uburyo bikorwa mu ibanga. Niyo mpamvu twamagana imikorere y'ivugabutumwa rya prosperity gospel icyo ribwira abantu ku byerekeye ukuri kujyanye n'Imana, bwira abantu gusa ibintu byo kuba, kuko nawe ni umushinga wa Satani. Hari bishop wo muri Afurika y'Epfo watangiye idini ry'abasinzi, bati mujye mwinywera n'inzoga, bakabyina noneho basize amacupa ari hejuru. Barakubwira ngo umuhanzi runaka ngo yakoze ikintu ngo kitavugwaho rumwe n'abantu, ariko we yagikoze ngo ntikivugwaho rumwe. Iyo bavuze ngo ntikivugwaho rumwe ni ukuvuga ngo iki? Ntabwo ari ukuvuga ngo iri ni ishyano twese turyamaganire icyarimwe, ariko ngo ntikivugwaho rumwe. What do you mean by that? Nawe kitavugwaho rumwe, icyo kintu gifite agaciro. Aho bita middle class ni abantu b'abanyenganda n'abacuruzi bakomeye, aho bazakomeza kumera kuriya imyaka yose bakiriho. Icyo bita the working class bo ni abakozi bakora mu ruganda, n'umwana we nimwe azakora, ntabwo urwo ruganda azigera bagira ruko. Ibyo ngibyo nibyo kandi ubukungu buhagazeho: ubuhinzi, inganda, gucukura, agriculture, mining and manufacturing. Ibyo nibyo pillars z'ubukungu ku isi. Umukiza udutabara bagiye kumudukuraho baducira igishushanyo gisengwa, nibarangiza n'imibereho yacu bayijire mu bukungu. Icyari cyo tuze cyane twari twishingikirijeho kiveho, none umuntu asange ari aho atyo ari mu kirere, akazi karabuze kandi ntawe ubwira. Barakubwira ati rero inganda zahumanyaga ikirere, none zigomba kuvaho kugira ngo tubeho. Piramide y'ubutware bw'isi, muri Satani uri hejuru. Hano hasi baze muri Nyamwinshi hari igroupe yitwa the middle class, niyitaga akazi, niyikora ibiri, bafite inganda, nibo bacuruza, nibo bagira bati. Abo rero hasi yabo hari abo bita ubusa. Abantu bakwiye gukora iki? Bahitemo ndi umutabazi wacu nindi ni Yesu Kristo wenyine. K'abantu ubona batabyitayeho, ntabwo n'iki wakoresha, nta kintu wakora. Ndahuye ko hariho gahunda yo kwica abantu miliyari 3, ariko noneho abaherwaho byoroshye ni abari mu mijyi, kuko uburyo bwo kubagenzura no kubakurikirana biroroshye. Izo ndwara kuzibarohamo, ndahuye ko hari ikintu kirimo gitegurwa cyitwa systematic poisoning warfare. Ni intambara inyuze mu guhumanya abantu, ni ukwica abantu ngo bapfe gusa tu. None se uruvuga ngo abantu miliyari 3 bagomba kwicwa mu myaka 20 iri imbere. None se bazabigeraho batezo miliyari 3 ngo zipfe? Nuko abantu babivuga bakavabona ibintu byo ngo ni conspiracy theory. Bavuga ko bundi gusi istowe na miliyari 8 ubu nibo zegereza, hagomba gusigara nibura miliyari 1, ndetse bikunze ngo hagasigara miliyoni 500, igice cya miliyari. Baba we. None ko ubutumwa buvugwa ku isi yose abantu bakaba batarimo barahinduka, ubu Satani ntagiye kwiba abantu benshi bakagenda barimbutse. Kuki itorero ritagishobora kuba ryakora umurimo ryagenewe ku isi? Kuko hagomba kuba itorero riri mu isi ari rimwe rya Kristo, rihanganye na Satani. Yes. Ubuzima bw'isi ya none uyobowe n'impiya, abafite ikimenyetso cy'amaraso. Reka tubasuhuze inshuti zacu muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye bakurikira ubutumwa bwiza butambuka kuri Iron TV, shakira ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Turababwiye ngo amahoro y'Imana kandi tubaha yambu. Mumeze mute? Murakomeye? Imana ibaha umugisha rero kubw'umwanya mufata mwumva ubutumwa bwiza butambuka kuri Iron TV. Tubasaba umugisha mwinshi. Aka kanya rero turagarutse mu kiganiro Menya Nibi na Pastor Musisi, tukaba tugusaba kubana natwe, utangirane natwe kandi uze gusuzanya natwe. Kandi turavuga ngo niba utarakora subscribe uyikore kugira ngo ibiganiro byose bitambuka kuri Iron ukomeze kubikurikira nta na kimwe kigucitse. Imana iguha umugisha kandi kubo gusharinga ubutumwa umaze kubwumva neza, wumva bugufashije ukaboha inshuti n'abavandimwe. Twakire Pastor Musisi kugira ngo adusuhuze, hanyuma dufashe gusenga twinjiye mu kiganiro cyacu. Pastor, ikaruhu cyane, wakwibwira wenda abashyashya badukurikiye kuko byararangiye uruwacu, hanyuma tuharangize tukinjira mu kiganiro. Murakoze, ndabasuhuje nkuko mwavuze mwese. Iron TV management team umurimo mwiza n'ishyaka ryo kugira ngo dusangire n'abacu byinshi mu byo twagiye tumenya ku buntu bw'Imana, hagamijwe inyungu za Kristo. Kuko Kristo yarabambwe ku musaraba kugira ngo
agira abarokora mu isi, kandi abarokora nizo nyungu ze ko nibo azamurika imbere ya data kuri urya munsi. yego abazabigiramo uruhare rwose rero nabo ngo bazarabagirana nk'inyenyeri zo mu ijuru, kuko bakoze umurimo wo guhindurira benshi kuba bakiranutse. amen. nkaba bashuhuje rero, kandi nkaba niringiye ko mumeze neza. nkaboneho n'umwanya rero wo gusuhuza abavandimwe dusangiye ururimi rw'ikinyarwanda, abanyarwanda batuye mu Rwanda, mu karere k'ibiyaga bigari, mu mugabane wose wa Afurika no hakurya y'amazi magari. kandi muri ayo mazi magari harimo ibirwa binyuranye, ababituyeho nabo b'abanyarwanda turabashuhuje. tukaba tuboneyeho umwanya rero wo gusuhuza n'abavandimwe dusangiye ururimi, abarundi n'abanyamurenge, ababembe n'abanyindu, hari abapfurero, ariko hari uwarimo umaze iminsi ngo dukosora avuga ngo kubita abapfurero n'icyaha, ngo ni abafurero. hari abantu bururira ku tuntu dutoya aho kugira ngo wenda kikaba ariho kiba ikibazo, ibindi bivugwa ntibigaragare. rero ni abafurero ibyo tubita dutyo, kandi n'ubu ari byo byiza kubita uko bitwa by'ukuri. hari n'abandi bo muri abanyarwandafone bacu bari muri Kivu y'Amajyaruguru, Imana ibahe umugisha mwese abumva ikinyarwanda kandi bakivuga. hari abavuga ikinyarwanda bari muri gihugu cya Uganda, bari mu moko nk'atatu y'ingenzi: abafumbira, abahororo ndetse n'abitwa abavandimwe, n'izina rishya biyise muri iyi minsi abahana bahangaza nabo. turabasuhuza bari muri Tanzania. murakoze rero, Imana ibaha umugisha. urumva tugutangira ikiganiro neza muri gitondo. hanyuma mudusengere twinjire mu kiganiro. Mana ishobora byose, Mana yo mu ijuru, murengezi w'ubugingo bwacu udukunda, wowe wahamagaye Aburahamu kera hashize imyaka 4,000, ukamuha muri we isezerano ry'igitangaza kandi ry'icyubahiro, yuko muri we arimo amoko yose yo mu isi n'indimi zayo n'imiryango yayo arimo azaherwa umugisha. turagushima, tugushimiye imbabazi zawe, dore turiho turahumeka, ni wowe. si uko abavuye muri uyu mubiri hari icyo tubarusha, cyangwa se abari hirya no hino ku isi bangara, ndetse n'abamugaye, n'abarwaye, n'abari hasi, n'abari ku nkingo, abari mu mazu y'imbohe, n'abari hirya no hino ntabwo tubaruta. kuba turiho rero ni byiza, niyo mpamvu nabo tubasabira kugira ngo baratabare ku mbabazi zawe. turagushimye rero, kandi tukweretse aka kanya turimo, ni akanya ko kugira ngo tuganire amagambo. mu by'ukuri imitima yacu urahazi kandi uraharuzi, no kugira ngo ibyo tuvuga bigira icyo bifasha mu murimo wa Kristo. tugaragaza ibyo Bibiliya ivuga, ijambo ryawe, cyane cyane ibijyanye n'ubuhanuzi, kandi twerekana imigambi mibisha igenerwa mwene muntu, kandi umuntu akashaka kwemezwa yuko ibyo yerekwa ari bigomba kumugirira umumaro, ariko ari bigamije kumugirira nabi. tukashukora uko dushoboye rero, harimo n'ubugambanyi bugenda bukorwa kugira ngo tubyereke abacu bambaye umubiri, ariko cyane cyane ba nyirabyo babirebwa n'abahamagawe kugira ngo babone uko babyitaza. nuko rero maze ibyiringiro byabo bibe kuri Kristo, kuko kubura ibyiringiro ni kibi cyane. Pawulo umuntu w'Imana yavuze ibintu bitatu by'ingenzi umuntu agomba kugira, umuntu wabyawe n'Imana, nuko agira urukundo, kwizera n'ibyiringiro. Satani rero ashaka yuko ibyiringiro byacu tubishyira ahandi, ntitubishyire muri wowe Kristo umwami. dutabare rero mu byo dukora, ibintu byo tuvuga bijyane n'iyo ntego yo kugira ngo ibyiringiro byacu bibe ku Mana. shimwa rero ku mbabazi zawe, tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu, amen. murakoze cyane Pastor, murakoze. Katwinjiye mu kiganiro cyacu, ikiganiro Menya Nibi, aho turimo kuganira ku ntego 21 tubona zateguwe na Illuminati, kandi agashyirwaho akanama k'abantu 300 bagomba gukurikirana izo ntego niba ziri gushyirwa mu bikorwa. kandi nk'uko tumaze ibisi turimo turabyiga, tumaze kubona ko ni ibintu biri gukorwa cyane. twibutse abadukurikiye ko duherutse kurangiza ingingo 10 zateguwe n'umugirwakazi witwa Alice Bailey, amaze kuzitegura n'ubundi aziha Illuminati, nayo rero ikomeza kuzishyira mu bikorwa mu buryo butandukanye.
ibi bitwara byiza. Ubu rero noneho turi ku ntego noneho 21 zo zateguwe na Illuminati, mu gihe ingingo zo zateguwe no mugirwa kazi Arisperi. Izo ntego rero ni Illuminati ziteguye, hashyirwaho akanama k'abantu 300 bakurikirana neza niba ibi bintu birimo gushyirwa mu bikorwa mu bihugu, muri za leta, mu madini hirya no hino, kuko n'umwanzuro wafashwe. Kandi turababwira ngo bene data nimureke dukanguke, niba twiga ibyanditswe byera tubyige kandi tumenye ukuri. Kuko ntabwo Bibiliya yanditse mu bintu by'umwuka gusa, kuko tugiye kuyivuga mu mwuka yaba ari filozofi. Ivuga ibintu by'umwuka ikavuga ikabihuza n'iby'umubiri. Niyo mpamvu twiga ibintu bibera mu isi tukaniga tukabihuza n'ijambo ry'Imana, tukareba tukavuga ngo ese ibi bintu Bibiliya yavuze ntibiri kudusohoraho. Niyo mpamvu rero dukomeza kuganira twinjira mu by'isi byose, tureba uburyo Satani yigaruriye isi ndetse na benshi mu bayituye. Tukaba rero twifuza ko bava mu maboko y'umwanzi bakajya mu maboko cyangwa se mu biganza by'Imana. Basi ni karibu rero, reka dukomeze. Mushize ubwo duheruka twari twaganiriye ku ngingo ya 5 n'iya 6. Ngira ngo uyu munsi turinjira ku ya 7. Se mwadusubiramo ku ya 5 n'iya 6 ibyavugwagamo kugira ngo tubone kwinjira ku ya 7. Ibyavugwa mu ya 5 n'iya 6 na twavuze ko ari ukurwana ku buryo ibintu bijyanye n'iterambere rishingiye ku byo dusaye tuzi, ubukungu bushingiye ku nganda, icyo bita manufacturing industry, kugira ngo bitakaza agaciro cyangwa bihagarare. Noneho nibihagarara, ibintu bisigaye bikorwa mu buryo bwa computer, iyo twita the digital technology, mu gukora ibyo dukeneye bisanzwe mu buzima. Noneho akazi gatakare, ni ukuvuga ngo ibintu byagiye biza buhoro buhoro, naho abantu benshi bashobore kuba babura icyo bakora. Ibyo rero ni iya 5 twavugaga, ndetse bikaba byanasaba ko benshi mu bazaba basigaye abakozi cyangwa inganda zimwe bakazitwara mu bindi bihugu cyane, kugira ngo abantu bahakora cyangwa bazikoramo babe nk'abacakara nabo bahembwa intica ntikize. Abantu rero benshi bazaba basigaye, nuvuga ngo igihe kizagera ibintu bikorwa mu nganda bibe bitaye agaciro, bibe biri nk'ibintu byo muri antikite, ibintu bya kera bitakigezweho. Noneho ibintu bikorwa na computer, nabyo kandi ari byo bya make bishoboka, kuko cost of labor ya computer ni first of all n'abakozi bazabiremera. Iyo twari twavuze. Hanyuma rero tuvuga ni ya 6 yarijyanye no ku ibiyobyabwenge, kugira ngo bihabwe cyane cyane bishingiye ku rumogi, byemerwe nka gukoreshwa no guhingwa hifashishijwe mu birimo imiti, byakoreshwa mu gufasha mu kurwanya ububabare, gutuma abantu bihebye bagarura ibyiringiro, ibintu bimeze nk'ibyo ngibyo. Noneho rero ibyo biherekezwe no kwamamaza noneho ibyo twita pornography. Pornography ni ubusambanyi, amafilime y'urukozasoni yarimo ubusambanyi. Abanyarwanda kwita urukozasoni si cyo bishatse kuvuga, ariko wenda nuko urukozasoni ko wenda ni ibintu biba bidakwiriye nyine, ni by'isoni nk'abantu kubikora. Ibyo rero bigomba abantu kubizirura, bikaba umukino, bikakorwa ahantu hose no ku ruhande rw'amayira na hehe, ndetse bakajya babigiramo n'amarushanwa. Ibyo rero ni amahano. Hanyuma n'ibyo twavuze ejo ni short. Ngira ngo ni abantu twari turimo kumvisha ibyo twaganiriye kugira ngo abatarumva iki kiganiro bazajyeyo bacyumve. Reka dukomeze ku ntego ya 7 n'iya 8, niba ngombwa n'iya 9 tukomeze. Intego ya 7 ijyanye n'uyu mugambi mubisha w'abano bantu, ni ukurimbura abantu, babica, the population of large cities. Hazamwo imikorere y'intambara nka ziriya zabaye muri Cambodia, hakoreshwa icyo bita Pol Pot, ubutegetsi cyangwa ubutware bw'igitugu bw'ishyaka rya Pol Pot.
So ibi ngibi kandi ibi bya Pol-Pot bikaba iyi gahunda yo kwica abantu, ni porogaramu yari yaragambiriye yo kwica abantu muri Cambodia, ariko yari gahunda yo mbese ni nko kwigiraho n'igerageza ryo ku buryo abantu bo mu mijyi minini bazajya bicwa. Abantu rero bibwiraga yuko ari ikintu kiri aho, ni ikintu cyari cyarateguwe kirakorwa kugira ngo barebe n'uburyo bizakorwa mu yindi mijyi, kuko aha ngaha muri Cambodia, ubundi Cambodia ni igihugu gifite umujyi wacyo witwa Phnom Penh, nta nubwo kiri muri Afurika cyangwa ni Asia. Bagerageje rero yicisha abantu bagera kuri 2 miliyoni barapfa mu mijyi yabo bicwa n'ibi ngibi. Ariko igitangaza, uyu mwanditsi aravuga ko ngo uyu mupango wari wateguriwe muri Amerika, ukorwa na bamwe mu bagize icyo twita the Club of Rome. Yego nigeze kubikubwira, Club of Rome ni abantu imwe mu miryango y'ibanga wa Illuminati ukorera mu Burayi, bashinzwe n'uwitwa Alexander King n'abandi bagenzi be, ugamije ubundi ugamije mbese cyane cyane bawita ku byo kurengera isi, ibidukikije n'ibindi nk'ibyo. Nibyo bihisha muri ibyo, noneho ariko bafite n'imigambi ikomeye cyane, bagamije kurengera isi n'ibidukikije kandi bari mu cyane cyane ibyo baba bavuga, wumva bavuga yuko isi iri mu kaga. ba Club of Rome hakenewe rero uburyo bwo kuyipreservinga, uburyo bwo gutuma isi ibaho ikarokoka ibiriho bibi biyisenya, kumva yuko ari ikintu cyiza. Rero ubwo bakabikora bifashije mu kurindimura abantu babica, kuko no kwica abantu ubwabo bafatwa nk'aho ari ikibazo ku isi. Ariko ubwo ntibabyerura batyo, ariko aha ngaha barakwereka uburyo bikorwa mu ibanga n'aba bantu bakunda isi bayirengera kandi bica abantu. So aba ngaba rero nibo babiteguye, babifashijwemo n'uwitwaga Thomas Enders, kandi Thomas Enders yari umuntu ukomeye cyane mu byo twita State Department ya Amerika. State Department ni urwego rushinzwe ububanyi n'amahanga muri Amerika. Ubwo niba bishe abantu Cambodia. Hariho rero muri Cambodia ni gahunda baba barateguye nk'uko rero nk'iyi jenoside yo mu Rwanda buriya ifite uko yateguwe n'uko yatekerejwe. Kubura ikintu cya genocide cyatangiye kizweho cyane mu cya 850. Hashize igihe da, nibwo hizwe yuko hagomba kubaho bumwe mu buryo bwo kugabanya abantu ku isi ari za genocide. Siko byaba bimaze igihe kinini cyane. Niyo miryango yabiteguye se n'ubundi cyangwa uravuga hano iwacu? Ni ukuvuga ngo bino bintu ni Satani ubikora, agaca rero mu bantu. Tuvuge nk'ibyo ngibyo ni ibintu byateguwe n'abafrimaso mu miryango yabo, noneho kugira ngo babikore bashyiraho inzego zibikora. Izo nzego rero zo twita imiryango yo mu ibanga, bamwe bakaba bashinzwe iki, abandi bashinzwe kiriya, abandi bashinzwe kiriya. Baravuga ati ese ko tugiye gukora iki kintu ntituzagikora, no bagukuriyetinga ikintu kikitwa izina kikanamenywa, ariko kandi kikaba gifite n'ibyo kigamije, none ibyo bigamijwe abantu bakabira bakanabikunda, ariko inside bafite ikindi bashaka gukora. No bagatanga n'amafaranga menshi azwi ngo baragiye gukora ibyo bintu, ariko bya bindi byiza byo kugirira abantu inyungu, ariko hagamijwe kubica. None ubwo ni ukuvuga ngo iyo ntego ya karindwi ni ukwica abantu. Yes, ni kwica abantu baciye mu zihe nzira bifashishije iki pasi? None izigise ni ukuvuga nkubwiye yuko the population of the large cities banyuze mu ntambara z'umwiryane bica abantu mu mijyi minini, bagamije ko abantu bo mu mijyi minini bagira bate bagabanyuka. Ni ukugabanya abantu mu mijyi minini, the population, kugira ngo abantu bayishire mu mijyi minini. Tuvuge abantu batuye mu mijyi minini, ureba nka buriya hari ikintu uzategura kandi tugira tumenya. Buriya abantu bari mu bihugu byinshi cyane byo mu Burayi, buriya baho mu manegeka. Ni ukuvuga ngo ushobora gusanga nk'umujyi umwe ufite nk'abantu 20,000,000, tuvuge nka Tokyo. Ugasanga abo bantu tibahinga, ubuzima bwabo buhagaze kuvuga ngo turi hano dukeneye gusa kubaho kubera ibyo kurya dukura mu kazi duhembwa. Aho kazi karamutse gahagaze ntibabaho, bapfa mu kanya gato cyane.
usanga benshi nta n'amazu bafite, amazu yabo bwite. oya nta mazu uretse mu Burayi abantu baba. Hari umukobwa wabashikije yambwiye yuko afite mugenzi we w'inshuti ye wavuye i Bugande. Urabona abanyafurika iyo batuye hariya iyo bahuye baramenyana kandi bagakundana. So yari umugandekazi yamubonye ko ari umunyarwandakazi uva ko abantu bava mu gice kimwe baratangira barabana. Yari yazanywe n'umuzungu, noneho uwo muzungu ni umusaza afite undi mukobwa we ungana n'uwo mugore yazanye avanye muri Afurika. Noneho bose barara mu cyumba mu nzu imwe, noneho bikaba ngombwa yuko icyumba na saro nibyo bintu bafite mu buzima bwabo. Umuzungu akarara muri saro n'uwo mugore yazanye w'inshoreke, umwana akararira mu cyumba umukobwa wabo. Noneho ntuza imyenda yabo n'ibindi bakabura aho babibika, bakabika kuri veranda hanze ku ntuza kuri balkoni hahandi uko apartment bimeze nk'akabaraza, bakaroho bandika imyenda yabo ikarara aho ngaho. Life abantu benshi bafite ubuzima bubi cyane. Kandi umugabo ngo ni civil engineer, ni umunjeniyeri, akaba ahantu hameze gutya. Ahantu hameze gutya cyumba na salo. They are very poor these guys. Nagwa muri abantu bafite ubuzima bubi gusa. Cyakora icyo baturusha nuko ni abacakara ba system. Amafaranga yabo nyine agahembwa bakarya, ariko nta kindi amafaranga baba bafite kugira ngo aziyubakira inzu ye, agire plot of land, agure ahantu ahubaka inzu. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Noneho bakavuga turi abakene, ufite ubutaka, ufite inzu. Ariko kuvuga ngo turi abakene ni ibintu bakora deliberately, bakabikora bakabicuninga kuri uwo murongo. Ariko iri ryo tamuze ntabwo tuba turi abakene. Ufite wenda hari ibyo bita modern life, baragiye bakora lifestyles zitari ngombwa. Lifestyle ni imibereho y'umuntu, kugira televiziyo, kugira radio, kugira utuntu, kuryama ahantu hameze hatya, kurya ibintu bimeze bitya, gukora ibiki, kugira firigo. Ariko ibyo bintu ntabwo ari byo bigira ubuzima, kuko bitera n'abantu indwara nyinshi. Twebwe bashobora kubaho gafata ikigori cyawe ukajya kuzikwishyira ukacyotsa ukiriye ukakiriye kandi ukaryohera kandi ukari ikintu kiri fresh. Buriya lifestyle ni ikibazo. Ubeho muri ubu buryo, inzu y'amashanyarazi, aho urarara mu ifariso gufurira. Ariko twe twariraga ku isaso, icyo bita urutara. Urakizi, ugafata isaso n'ibyaso ukarishyiraho hejuru ukandika ugashyiraho eriye twakiraga ibishogoshogo. Ariko that was life, there's no problem with that. Abantu bafite ubuzima bameze neza. Ariko ibigiye biriho birakumugaza, ugasanga umwana atambaye inkweto ntiyakandagira hasi, kandi n'umuntu waremewe gukandagira hasi. Yajya gukandagira hasi akababwa, ntashobora gukora mu butaka ngo ahinge. Yahinga atese n'umuntu uri mu kirere, kandi akarwanira ubwo buzima kugira ngo azabe iteka ryose. Kandi nibyo bigiye guhinduka, kuko hari ibyo bita ngo ni icyo bita mu Cyongereza ngo ni Aquarian generation, niyo tugiye kwijiramo. Mu Kinyarwanda ubwo ni nguki? Aquarian generation ni uburyo bushya bw'imibereho yo gutuma abantu bisanga yuko bibeshye. Basanga utangiye kubaho ubuzima utatekerezaga kandi utagishoboye kuba wabuhagararamo. Aquarian generation ni ibintu bikomeye cyane kandi biteye ubwoba. Ibyo rero nibyo barimo badutegurira, ariko abantu bari mu isi ntibashoboye kubitekereza ngo babyumve bamenye aho tugana. Ni ukuvuga ngo barashaka kwica abantu benshi bari mu mijyi minini, batejemo umwiryane abantu akaba aribo bicana ubwabo. Tuvuge ukurikiye nk'ibyo byabaye ibyo bita polipoti regime, nibwo wakwijiramo ukabimenya uko byakorwaga, umugambi wari uhari, uko buryo abantu bicwaga. Erega nk'ibi ngibyo ufata nk'abantu ugasanga ibyo bita ngo ni systematic poisoning warfare, intambara yo kwica abantu binyuze mu kubahumanya. Birimo bizoroha mu mijyi cyane, kuko abantu bo mu mijyi kubabwira ngo nimuze, ni urugero, haje icyorezo cy'indwara, bujye hariya babatera ibi cyangwa bakoremo ibi ngibi nk'ibi tubona, biroroha cyane abantu kubakusanya, kuko babona biroroshye aho bajya, aho banyura. Buriya ibintu babateguriye kuva kera ni ibintu byari bigamije yuko mu gihe nk'iki bizifashishwa mu kwica abantu. Aho biga, aho bivuriza, ni ahantu hamwe hose hazwi.
abo bantu rero kuko umugambi uriho ni ukubica rero bizoroha cyane kuko burya inyamaswa z'ishyamba n'inyamaswa n'amatungo watunzwe kugira ngo ubyice ntabwo biba bingana. Izi nyamaswa y'ishyamba byakugora kuko ujya kuyihiga nk'iri urayihiga ariko abangaba izi nyamaswa zitunzwe domestic animals zo ibiri mu kiraro ukavanayo ukica ubu ugifiteho control. Noneho abangaba nabo niko bimeze. Nuko ngo abantu ubu ngucyo nakangurira abantu no kumenya ngo turi muri control mu igenzura rikomeye ry'abantu kuba badufasha uko bashatse kandi bakatubonera uko aho bashakiye mu nzego zose kandi bakoresha inzego twebwe tubona yuko ari nazo nzego wenda zikwiye kuba ziturinze. Ntabwo nagira ngo mbereke gusa abantu uko isi igenda ibona nabo bayibone muri ubwo buryo. Kubera iki se? Kuko ariko kuri ntabwo isi yari uko imeze, uyiyobora ari we Satani ntabwo yifuza yuko ibintu bigenda neza. Naho ejo vugana n'umuntu uri muri Canada ambwira ibintu uko bimeze, arambwira ati hariya muri Canada kandi ibyo biri no mu Burayi hose n'ahandi kugira abagore babiri ntibyemewe muri Canada. Ubwo Canada ndavuga muri ku isi hose nibyo birimo bigenda bikorwa. Kugira abagore babiri ntibyemewe babita polygamy. Ariko umugore w'umutinganyi ashobora kugira abagore 10. Icyo nta kibazo kiri. N'umugabo w'umutinganyi yagira abagabo arongora abandi bagenzi be nk'umunani akabuwa 9. Ariko umugabo n'umugore ntiyemerewe gushaka abagore babiri. Yes. Ntibyemewe. Umva kuntu Satani ari guhabwa umugore wo kugira abagabo benshi byo ntibyemewe ariko birakorwa kuko indayi zo zigira abagabo benshi. Ntabwo agira umugabo ariko legally mu buryo bwemewe n'amategeko nabyo ntibyakunda. Right? Noneho kumva noneho ukabaza utese ibyo ni ibiki ngo nuko bimeze. Noneho ibyo bintu bikantwara muri Bibiliya aho Bibiliya ivuga ngo abanyakanani kugira ngo batsembwe n'ibyo bazize ibikorwa bibi byo kutumvira Imana. Noneho mbihuje n'ibihe turimo aho abantu ubundi Bibiliya itwereka ko Imana itegereje yuko abantu bihana kubw'imbabazi zayo nk'uko twabibonye hano mu jambo ry'Imana. Ritubwira ku buryo butajenjetse ko impamvu Imana yihangana ntishyireho iherezo ku byacu no ku bibi byacu nuko ishaka yuko twihana. Ibi ngibi ni ibintu bikomeye ngo Umwami Imana ntitinza isezerano ryayo. Petero 2 igice cya 3 umurongo wa 9 aravuga ngo Umwami Imana ntitinza isezerano ryayo nk'uko bamwe batekereza yuko iritinza, ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka ahubwo ishaka yuko bose bihana. None niba Imana ari ikishaka yuko abantu kukwihangana kwayo ari uko abantu bagira bate bihana, bazihana batese bihana ari uko bumvise ubutumwa bwiza. None iyo nzira barimo barayisiba ntibashaka yuko ubwo butumwa bubwirizwa. None ujya gusaba ugasanga isi yije mu kintu cy'impaka cyo kurwanya Imana ku buryo bugaragara. Fugo aho bigeze icyo ushaka cyiza barakirwanya, imeze ijyanye n'inyungu z'Imana mu muntu barakirwanya. Noneho barangiza bya bintu byabo bakaba ari byo bashyira imbere. Aha rero nkashaka kugira ngo abantu bakanguke bamenye ngo Imana ibaho. Imana yihanganira ibi byose ariko ntibikunda. Niyo mpamvu twamagana imikorere y'ivugabutumwa rya prosperity gospel icyo ribwira abantu ku byerekeye ukuri kujyanye n'Imana. Bwira abantu gusa ibintu byo kuba kuko nawo umushinga wa Satani. Ibintu byo kubogeza narebaga abantu ukuntu basigaye baririmba bamezemo muri ibi byateye ngo no guhimbaza. Abantu barenuye bamazeho ntacyo bashigaje. Sanga umuntu uko yisize uko yabayeho babandi biyogoshesha bagatera ingoyi ugasanga ameze nk'agacurama nibo bahimbaza nibo bari hariya. Ntushobora kumubwira utari ko ibyo bintu sibyo wapi. Noneho abo bantu n'imiririmbire yarahindutse. Abantu bibereye mu bintu byabo byo kuhimbarwa ngo no guhimbaza. Nko muri Afrika y'Epfo abantu bakabyina bakabira ibyuya
hari n'abacezi ukagira ngo ni muri nuzada ni mu kabari rwose cyangwa wagiye muri buwate urano bakakubwira ngo ni uguhimbaza Imana. Umuntu yazanye irari rye no kwiryoshya no kwinezeza, wowe ubahamagara ubateguza wenda witwa ngo niwe pasitori wabo ufite icyo ushaka simane. ubundi nicyo kibazo. Bo nabo baje irari ryabo ry'umubiri batashoboye gukorera mu isi baje kubisohoreza aho ngaho. Urumva neza ikiba igitandukanyeho gatoya wenda nuko bo nta nzoga babanywa, ariko nabwo ni uburyo bubi cyane. Abanunyoye inzoga kura bumenya. Hari bishop wo muri Afurika y'Epfo watangiye idini ry'abasinzi, bati mujye mwinywera n'inzoga bakabyina noneho basize amacupa ari hejuru. Abo ngabo wenda bana bamenya no kwata twe tureba inzoga tubara no kwa Satani. Noneho bari badafite inzoga ariko nabo batafuruje bakoze abantu babyina rwose ugasanga ntaho bitandukaniye n'ibyo mu isi nangwe imibyinire ya gipagane, kuko usanga bafite umwanda umeze nk'uwimandwa, umwuka umeze nk'uwimandwa. Iryo dini yarishinze ry'abasinzi. Bo yaravuga ati rwose inzoga ntibabura icyanditswe bakora, baravuga ati na Yesu bakoresha yobokamana ryo muri Bibiliya se. Bapfa bafite Bibiliya. None se yavuze ati Yesu yakoze divayi i Kanani, abantu baranywa barahaga, natwe uyu munsi yaduteretse. Ibintu biragenda noneho abantu uko bagenda batakaza kumenya Imana mu buzima bwabo, kandi bavuga ngo niyo bakorera baba bageze ahantu habi cyane. Noneho kujya kwimana ishaka nuko abantu bihana. Kwihana nicyo kintu, niyo precise nicyo tugomba kubwira abantu. Twihereyeho tugomba kwihana kugira ngo tubabarirwe ibyaha, hanyuma tugatangira kubaho twezwa n'umwuka w'Imana. Nanone ntabwo twakwiyeza twebwe ubwacu. Noneho uko twezwa tuba dushushanywa no kugira ngo twere dutungane tumere nka Kristo. None ibyo bintu ntabwo ari byo tuba turimo. Noneho rero ngiye nkavuga ngo ngarutse kuri kiriya biriya bintu byo bagenda bakora ku isi, usanga abantu ingo zirasenyuka. Mbese hariya umuhungu ari muri Canada n'umurundi yambwiye ati jewe afite umwana yabyaye, yaranze kurongora umukobwa wa hariya aziwabi muri Afurika ni Burundi, ahakura umukobwa amugejejeyo aramuta uwo mwanya bayagiye. No muri se byatewe n'iki? Kora n'izi ngo abo muvanye muri Afurika niwo yakuba yakubera umwana mwiza. Tereka da cyambere yakandagiye mu ndege akayigendamo, aba bivuye ko ageze mu ijuru. Yagera hariya rero kugira ngo azajye gukanguka amenye yuko ibyo ari muri tiyatire, ibintu byinshi biba byarapfuye byararangiye. Niyo mpamvu tubwira abantu yuko umugambi ari uwo nguwo. Imana ni igihe cyo kugira ngo ikangure abantu aho bari, bakanguke, abumva ikiganiro n'abazumva ibindi, abantu bivane mbese mu byo batekereza bitari byo, kuko umugambi uriho si uwo kubafavoriza no kurimbura abantu. None se Pastor, iyi ngingo cyangwa iyi ntego ya 6 tubonye ko ya Prito ya 7, iyi ntego ya 7 havugwamo icyambere ni umugambi wo kurimbura abantu batuye isi ariko cyane bari mu mijyi minini. Intego kuko abantu bo mu isi bose kubarimbura kwica, naho ko hariho gahunda yo kwica abantu miliyari 3. Ariko noneho abaherwaho byoroshye ni abari mu mijyi, kuko uburyo bwo kubagenzura no kubakurikirana biroroshye. Izo ndwara kuzibarohamo, kubakingira, naho ko hari ikintu cyitwa systematic kirimo gitegurwa cyitwa systematic poisoning warfare. Ni intambara inyuze mu guhumanya abantu, kwica abantu barabyita ngo ni intambara. Ubundi kubyita ngo ni warfare yari intambara ikoreshwa, bwari uburyo bwo kurwana n'umwanzi. Iyo technology yo niko bundi bayi develop bayita umwanzi nindi. Baremye kariya kantu ko kuvuga ngo hari icyo bita east west rivalry, kuvuga biriya bihugu by'uburasirazuba n'iburengerazuba yuko ngo bihanganye, ngo hariho ubukeba hagati y'Abanyamerika n'Abarusiya n'urugero. Noneho n'Abashinwa n'Abarusiya ku ruhande rumwe, noneho na OTAN Abanyamerika n'Abanyaburayi y'uburengerazuba ku rundi. Ibyo bintu ni ibintu bakuriye tinga ariko bitabaho. Bari abantu ibintu byose bakorera umwami umwe. Ariko bamwe akavuga ati wowe kora iki nawe kora iki, tugere ku mugambi. Umugambi wanjye n'uyu ni ukurimbura bari mu isi. Noneho bavuga ngo abanzi bacu tuvuge Umunyamerika nara yabakora nk'icyo kintu ntabwo ari bubaze, ari bati birakorwa mu nyungu zanjye kugira ngo umwanzi ari we mu Rusiya uzaza kuturwanya tugire dute tuzamwivune. Kumbe niwe babikorera.
burase nka buriya Trump ajyaho ntabwo wumvise ibyabaye ngo abanyamerika bijiba ngo abarusiya batwibye amajwi ngo babibye amajwi that's a game babibasa amajwi bate ngo bije muri computer ngo bigira bite ntibabisobanurire ibyo ari byo ni ngo ni high tech ntabwo ushaka kumenya ibyo ari byo ngo ariko batumye Trump ngo bayije Trump amarana n'igihe kirekire bavuga ngo ari kumwe n'abarusiya bukeye ariko muri Amerika kuko Trump bamukundaga ari abazungu ba extremiste cyane kandi rero bafite amafaranga banakomeye nkumva ntiyahungabana ariko bakavuga ko ngo yibye amajwi bukeye Trump kandi atangira gutuka abarusiya bisa nkaho bihanganye noneho ukibaza ni imitwe bari gukina abantu ni imitwe ni game tugomba no gukanguka kumva ngo ariko se nibahangane mu byabo twebwe biraturebaho iki ariko ugasanga babikwijijemo usanga mpaka izo ntambara nawe uzibemo urumva nka biriya biri muri Ethiopia hagiye kuba intambara ndende cyane n'ubu se biracyahari nzi ko bimaze kugabanyuka nzi ko bimaze kugabanyuka oya bariya leta umva icyo ashaka kubwira leta ya Ethiopia uriya Abiy Ahmed iyi leta ye bungu bishyikiwe n'abarusiya n'abashinwa ku ruhare rumwe so abanyamerika bagiye kuri za zinyeshyamba barazikubise zisa nkaho zihunze ariko bari retreat zagiye gukora icyo bita yoga no kuvuga ngo buri ntego no gusenya Ethiopia bakayisubiza hasi to nta n'ubuzongera kuba igihugu ku buryo bworoshye kereka imbabazi z'Imana icyo ntahakanage n'Imana ko ishobora byose ariko kubigaragara nta kigenda ubwo niba bashaka kubigira nka Libya nka Somalia n'ahandi hose burase bura Somalia uko imeze ni kuri abashaka yo kwisibira Somalia n'imyaka imaze muri bura buzima kuva muri 91 Somalia ari mu bindi bintu hari abitaga ba warlord zikutuga Farah Aidid uwo Farah Aidid yigeze kubaho ari icyo bita warlord umutwari w'intambara ugasanga afite abantu bamushyiki uwo nkwiherezo ryo sinamenye uko ryagenze n'abandi bameze batyo bamwe igisigo kimwe kikaba hariya nk'uko reba wowe witwa Mustafa Tarfat n'abari Tarfat wo muri Libya uwo musirikare w'umujenerali uri ahantu bita Benghazi uwo afite igice kimwe cy'igihugu yafashe afite ararwanya leta y'i Tripoli nayo iramurwanya abantu bakaba muri ibyo bintu ese pase iyi ntego tubonye yo kurimbura abantu hirya no hino ku isi ariko cyane bakibanda cyane ku mijyi minini wowe ukurikije ubushakashatsi ubona hari ibyaba byaratangiye bamaze kugenda babigeraho nakweretse yuko study case cyangwa iki igeragezwa ryakorewe muri Cambodia noneho barimo barabiteguye bategereje mu gihe gikwiriye kuzabikora ku isi hose ni iyihe ntego ituma babikora ni ukwica abantu ngo bapfe gusa tuba none se uruvuga ngo abantu miliyari 3 bagomba kwicwa mu myaka 20 iri imbere none se bazabigeraho batezo miliyari 3 ngo zipfe ubundi gahunda baravuga ngo nuko abantu babivuga bakava ibintu byo ngo ni conspiracy theory bavuga ko ubundi gusi istuwe na miliyari 8 ubu ngubu nibo zegereza hagomba gusigara nibura miliyari 1 miliyari 1 ndetse bikunze ngo hagasigara miliyoni 500 igice cya miliyari baba we so that is terrible abantu bakingurwa yaje kwiba kwica no kurimbura Satani ibyo bye nibyo akora ro kwica abantu biri mu ngi none se wazanye se umuntu urupfu ubundi dusubije muri Bibiliya ndi wazanye urupfu erega nuko twa dusinziriye ubundi wazanye urupfu ni Satani kuko yarazi banga ryuko umuntu nagomera Imana agakora icyo Imana yamubujije azapfa niyo mpamvu yabwiye umugore ngo biri Imana izi yuko ni murya kuri kiriya ni murya kuri kiriya giti kimenyesha ikibi n'ikiza nta kindi kizababaho ahubwo muzamera nk'Imana no gupfa ko ntimuzapfa kisa ariko kuko niko byagenze babaye icyo kuvuga ngo muzamera nk'Imana ku kibi n'ikiza byari ukuri ariko ntibagomba kumenya ikibi ko nta kibi cyagomba kuba bari batesi bibereye aho ngaho noneho bamenye ikibi n'ikiza noneho kandi ikindi cya kabiri cyo babeshye kuvuga ngo ntimuzapfa gupfa ntimuzapfa icyo ni ikinyoma bahise nyine urupfu ruza mu isi noneho ubu ngubu niba ari we wazanye urupfu yashakaga iki yuko umuntu apfa ubu rero nibyo akora n'ubu kugira ngo abantu bapfe nicyo ashaka ashaka kubarinda
tujye gusoma bibiliya dufite n'umwuka wayo wayanditse. Interest ya satani ni iki? Ni uko abantu bapfa, niwe wazanye urupfu. none ko ubutumwa buvugwa ku isi yose abantu bakaba batarimo barahinduka kandi wumva urupfu ruri imbere yabo, ubu satani ntagiye kwiba abantu benshi bakagenda barimbutse? Erega abantu kudahinduka nabyo biterwa n'impamvu nyinshi. Buriya ntabwo abantu twabashyiraho ikintu cyose. Icya mbere, bibiliya isobanura yuko kwizera guturuka ku kumva ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu iyo dushaka kugira ngo habeho uburyo bwiza bwo kwigisha bibiliya, tuve muri biriya bintu abantu bamenyereye. Ni ukuvuga ngo iyo turebye Abaroma igice cyabo cya 10 umurongo wa 11 havuga ngo iki? Haravuga ngo kuko ibyanditswe bivuga biti umwizera wese ntazakorwa n'isoni, nta tandukaniro ry'umuyuda n'umugiriki, kuko umwami umwe ari umwami wa bose, niwe ubereye abamwambaza bose ubutunzi, abambaza Kristo ubutunzi, kuko umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Noneho hakongera akavuga ngo ariko se bamwambaza batari bamwizera. Abantu ubundi Yesu uvugwa uramuzi, twavuze yuko hari ba Yesu banyuranye. Usanga Yesu uriho ari ubonerwa muri context y'idini, bakamuhindura akantu gato idini rikaba ryo rijya imbere, ariko rivuga izina rya Yesu. Ni ukuvuga ngo ejo nagiye mu bantu bitwa ngo nabagorozi, tujya impaka ndari ngiye kumeneka umutwe, ahubwo niyo duheruka duha amakuru. urumva neza rero dufite gahunda zindi. Ariko nababwiye ikintu kimwe, nabwo nti kuki itorero ritagishobora kuba ryakora umurimo ryagenewe ku isi? Kuko hagomba kuba itorero riri mu isi ari rimwe rya Kristo, rihanganye na satani. Yes, none nta torero rihari, abantu bari nkabwe nti ubu nguye impanganye namwe ku buntu budafite umumaro. Ubu se twasohoka hanze tukavuga Yesu? Mwe murasohoka hanze muvuga amategeko y'Imana. Genda ndasohoka avuga kwizera Yesu, uze tuzahura dute? Batuwe n'ukunda amategeko, simbona amategeko hawo, ugenda bereka kuba umwana w'Imana. Batoya tuzashaka kuba amategeko gaho. Ni ukuvuga rero kuba umwana w'Imana ni urugero rw'ikirenga rwo mu mwuka. Ntabwo umuntu abyumva mpaka yuvuye kuvuza amategeko. Abo bantu bavuye imbere urashaka kongera gusubirayo mukongera? Dufite gahunda yindi turimo turayitega, turashaka umunsi ni ibintu bizahoraho. Cyakora nasanzwe n'abashuti bamenye tujya mu busabane, bamwe baramperekeza, ariko use ureba muri make n'uwantwayeyo n'uwahoze ari uwabo. Imana yaramuhinduye arangije ubu ngubu wagira ati vuye kwereka ba bantu aho nabaga mu kiguri cyabo, wajya muri kiguri cy'intozi. Tujya turi kujya kuganira, ariko icyo nabonye ni ukuvuga ngo ibi bintu ubundi ubugorozi bwa Martin Luther satani yaraburwanyije, kuko yararebye yuko imbaraga zo kumenya Imana zize. Azana biriya rero ureba bamwe cyane cyane iyo turebye ubugorozi ari amadini ya Giprotestanti ntacyo yari atwaye ku bugorozi, nubwo yagiye aza, kuko yazaga mu rwego rwo kunoza. Muri yaje mu rwego rwo kunoza, tuvuge nk'ababatista baje muri kugira ngo nubwo Luther yari yaragiyeho ntabwo yarashyizeho umubatizo w'amazi menshi. Baravuga ati ariko hariho akantu kibagiranye, nabo bashyira mu kunoza umurimo. Uwitwa John Wesley niwe wazanye Methodism, Methodist movement. We aza aba Methodiste buriya bashyizweho ari kwigisha yuko tugomba kwera tugasa na Yesu, kandi ibyo biri muri Bibiliya, kandi n'ibyo Imana ishaka. None iyo nkubiri ko yari igiye imeze neza, ababatista buriya ababatista n'abamethodiste basenga bashaka Imana, nibwo burya nibwo haje ikintu cyitwa abadive. Baje muri iyo kintu, no mu kukiza bo baza bakubita hasi cya kindi cyari kigamijwe kugerwaho, baza nabo dusubiza inyuma mu bintu bikomeye cyane, batangira gukiranuka no gushingiye ku mategeko. Hariya pastor tubwiye ko Ernest White yanditse ngo ibitabo bingahe? Yanditse ibitabo 40 hafi, ngo yari afite ngo abandi bantu 50 bafatanyije. Abafatanyije nawe? No, 50 no, bari abantu nk'ijana ngo bari basigaye. Abandi nabari nk'ijana, abandi bari bahunze babivuyemo. Hari umunsi wabaye witwa The Great Disappointment, umunsi wo gurucantege rutigeze rubaho,
kuko bategereje yuko Yesu aza ntiyaza. Ubwo byo bwabyo byari ubuyobe. Noneho umwuka bigisha ibanga rivuga ngo no, ngo ntabwo cyari ikinyoma, kwari ukuri. Ahubwo Yesu yavuye ahera ajya ahera cyane. Ariko kuduhongerera ibyaha ngo ntabwo byari ukuza ku isi, ahubwo byari ukujya ahera cyane. Ibyo rero aheraho yubaka n'ibindi, no bishingiye ku byanditswe, bishingiye ku mayerekwa. Ahaza ibyo bita ngo ni umwuka w'ubuhanuzi. Urumva kiriya kintu kimwe n'abayehova, kimwe n'abitwa abamorimori cyangwa momonizi, inahangaha babita ngo ni, mu cyongereza babita ngo ni saints of the latter days of Jesus Christ Church. Ariko ibyo ni amagambo maremare, ariko ubundi tubitira ubundi ko bita officially mu nzandiko zabo, ariko tubitira fondateri wabo witwa Mormon. Ni umwuka uteye ubwo. Aho rero iby'amadini byo birarenze. Abo ngabo ni bafite igitabo cyabo banditse, bavuga yuko ukuri kukirimo kuruta kwa Bibiliya, ngoko na Bibiliya ntaho wabitandukanya. Bakavuga yuko ngo ndetse ubonye aho icyo gitabo cyabo cyitwa The Book of Mormon n'abagifite tuvika na Bibiliya ukabona ntibyumvikanye, fata cya gitabo aba ari cyo ukomeza ukuri kwacyo niko kuzuye. Urumva ni ugukura abantu ku ijambo ry'Imana ukabashyira ku kindi. Aho ngaho bo bararenza noneho. Aya ni ibintu ariko n'abadive bemera biriya bitabo byawe n'abahita cyane da, uburyo usanga babirutisha Bibiliya. Bo bashobora kutabirutisha Bibiliya mu buryo busanzwe, mu mvugo isanzwe, ariko buhoro mu kubikurikira, kuko byiswe umwuka w'ubuhanuzi, ni nawo mwuka usemura Bibiliya, apana kuyisemura, n'uyisobanura. Bibiliya bayisobanura, isobanurwa hakurikijwe bya bitabo. Urumva se bitaruta Bibiliya nyine? Urumva ngo ubusobanuro bwose bwa Bibiliya babukura muri bya bitabo, aho kugira ngo basobanurwe n'umwuka wayanditse. Bagasobanura n'umwuka w'ubuhanuzi. Ni ikibazo gikomeye. Kandi umwuka w'ubuhanuzi muri ibyo bitabo. Ni ikibazo gikomeye cyane, kugira ngo rero bari abantu nyine bizo. Harimo umwe ejo twaganiriye barambwira ngo nta wundi muntu wigeze wandika cyangwa se ngakore ngahishurirwe igitabo cy'ibyahishuwe ndetse na Daniel, ngo usibye ni na White wenyine. Niwe wasobanuye igitabo cy'ibyahishuwe na Daniel, ngo kandi ibitabo yanditse nibyo bigomba gusomwa, kuko niwe wenyine Imana bishuriye. Amubaza se iki gitabo cy'ibyahishuwe cyahishuriwe umuntu umwe gusa cyangwa cyahishuriwe abari mu isi bose kugira ngo babimenye ibirimo? Ngo yange na White ngo ugomba kurikiza ibyo yanditse, ngo nibyo byagufasha. Urumva iki kibazo? Ni ikibazo kibi, kuko ni ukuvuga ngo na White, kuko ntabwo tumubara ubundi iyo tubara abantu tubara yuko ibyo bavuze by'ukuri, twe tubara Yesu wenyine. Tukavuga yuko abahanuzi bahanuraga ba mbere mu isezerano rya kera kubw'umwuka wa Kristo wari muri bo. Kristo rero aje yambaye umubiri, ahinduka umuntu, avugana natwe. Umwuka w'Imana ari muri we, ari Imana ivugana natwe. Yohana aravuze ngo twaramubonye, intoki zacu zimukora, amaso yacu aramubona. Uwo nguwo rero niwe mukiza bari mu isi. Intumwa rero nazo yazitumye ari we uzivugiramo. Kandi uhereye icyo gihe ni ukuvuga ngo ibyo birahagije kutuzanira agakiza, ko intumwa zo yavuganye nazo bwita ko bati ndabatumye, fizika arazireba. Izo tuzi yuko ibyo zavuze ari byo babivuze. Ni Yesu wabivuze. Noneho niba hariho n'indi ntumwa y'iki gihe, kuko Bibiliya bivuga ihagurikijwe kugira ngo itumwe ku bantu, igenda yitwaye ibyo Yesu yavuze. Biri mu ntumwa ze zo yatoranyije, akaziha misiyo. Noneho nawe nibyo ugomba kuvuga wamamaza mu cyimbo, kuko ntabwo ibyo zavugaga ari ibyazo. Byavuze ibyo Yesu yababwiye n'ibyo zakoze. Iyo tubonye ibyakozwe n'intumwa, tukabona n'inzandiko zazo, zari na zandiko z'umwuka. Ikindi kintu rero cyaza hanyuma kikagurika ibyo, cyangwa tukabona kitajyanye n'ibyo ngibyo, cyaba gipfuye. Urugero, muri izo mpaka twari turi mu ejo, umuntu yarashikije cyane, yarihanukiriye, kuko iyo umuntu afite ubumenyi buke cyangwa yavangiwe, hari ijambo aha ngaha dusanga mu ba Efeso igice cyaho cya mbere, wenda bizabafasha n'abazabyumva ubutaha, n'abazakurikira kino kiganiro bazabibona. Haravuga ngo Abefeso igice cya mbere umurongo wa 13, ngo niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri, ari ryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu, kandi mumaze kwizera niwe washyize ikimenyetso, ari cyo Mwuka Wera
mwasezeranijwe. Ahangaha yaranshekeje, naramubaje ndetse iki kintu cyitwa umwuka wera, ubutumwa bw'ukuri mbizeye ni ubuki? Ngo ni amategeko. Narasetse ariko ngiye no guhwana rwose, kuko umuntu ni nk'umusazi. Nawe se aya mategeko ko yahozeho mbere ya Yesu yigeze ahesha abantu abayize, yigeze abahesha umwuka wera? Atangira gufigitinga ajya mu bintu bya Zaburi bariya rero, kuko iyo buriya Bibiliya ni yegera mu rya kera gusa. iyo uyobye udafite umwuka w'Imana ngo agufashe, ushobora kubura yo ukazarimbukirayo. None ako kantu karanshikije, ndavuga nti wapi, bano bantu mvugana nabo kweri bari bafite ibibazo. None ubutumwa bwiza babwirijwe ahangaha Pawulo ababwira, Pawulo ntabwo yigeze yigisha amategeko, yigisha ubuntu bwa Yesu Kristo, niyo nkuru nziza y'ubugingo bw'abantu. None warabihinduye ni amategeko, kandi amategeko 10. Ese amategeko ko yahozeho na mbere y'uko Yesu aza, ni ryari rigeze ahesha abantu agakiza kandi akabahesha umwuka w'Imana? Kuko umwuka w'Imana niho gakiza. Burya ntibazakubeshya, umuntu udafite umwuka w'Imana ntabwo afite agakiza. Oya, ntabwo by'amadini tubeshya sibyo. None se ko avuga ngo ufite umwana ufite ubugingo buhoraho, kandi umwuka w'Imana ari we, umwuka w'Imana ni we nde? Umwuka w'Imana ni we Kristo, niwe mwami. Noneho rero iyo utabufite se wambwira ute ngo hari icyuzi? uvuze gutyo nibuka umuntu uherutse kwandika ikibazo, ibyo bintu yabibajijeho ngo uzabimusobanurire. Ahubwo yanambwiye, we yaranditse kugariye kuri comment ngo rwose ngo muzafashe mu bisobanuro, ngo ese niki kikwemeza ko wavutse ubwa kabiri? Ndetse ubundi ngo Pastor Musika avuga yuko ngo ni umuntu ufite umwuka w'Imana, wamenya ute ko umwuka w'Imana kurimo? Nuko yabajije ngo icyo kibazo uzakimusubize. Urumva, umwuka w'Imana we ahamanya n'umwuka wacu. Umwuka wacu mbese impagarike yacu ugomba guhamanya n'umwuka wera, yuko turi abana b'Imana. Iyo ni experience personal, ntabwo ari ikintu umuntu yigisha undi. Ni nk'uko umuntu yakubwira ngo bombe iryohite, not until wishyize mu kanwa nibwo wakumva iryoshye. Wese umuntu yakubwira ngo usobanurira ibintu by'Imana, umuntu abyinterprete yakoresheje ubwenge bw'abantu, ntabwo bikunda. Niyo mpamvu tubwira abantu ngo muhindukire Yesu Kristo, cyane cyane tubabwira ikibazo bafite. Burya umuntu ugomba kumubwira ikibazo afite. Umuntu afite ikibazo cy'ibyaha, umunyabyaha, kandi icyaha nicyo azanye Yesu ku musaraba. Icyaha nicyo kitugejeje aho tugeze ahangaha. Iyo umuntu atangiye kugira aho kabaro k'icyo afite, ubundi abantu ibintu babibaza badakwiriye kutangira aho byakaye bitangirirwa. Igihe Yohana Batista yerekanaga Yesu amwereka abayuda, yaramubwiye ati nguriya ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ubwo ngubwo rero utangiriraho. Ibyaha nese kibaye ikibazo, ni ishu. Niba bibaye ikibazo, uri mu nzira nziza. Niba nta kibazo ubibonamo, n'ibindi ushaka kubyihurira. Urashaka kujya ku rwego rwo kujya kuri universite, ikibura mwaka ntugeze ugikandagiramo, ni ikibazo. Banza wumve ikibazo gihari mu isi, ni icyaha, ni Imana tubonaho. Kandi rero ikindi, iki cyaha kiri mu isi nicyo kizanye akabaro turimo. Ariko twe tugashaka gushaka ibyiza, turi kumwe na bya byaha na kamere yacu y'ibyaha y'ibibi. Urumva neza, ibibi mu mitima yacu huzuye ishyari, huzuye urwango, huzuye ubwicanyi, huzuye ubugome, ubugambanyi. Ibintu byo bituranga. Ariko tugashaka muri bwa bugambanyi bwacu, muri bwa bwicanyi bwacu, tukasusuruka tukaryama tukabaho neza. Ndetse muri Jenoside sinumva ngo umuntu afataga umwana w'icuke akamukubita ku kibambasi agapfa, kandi we yasizuwe mu rugo, akagenda we akajya kumworosa akamwita umwana wanjye, akamwuhagira. Ni ukubera siki? That's terrible. Urashaka kugira ngo wice kandi wowe ukomeze ibyawe bibigiza abana bawe batera imbere, bige, wica abantu bakureho amasambu yabo, abana bawe babone cyo aho umurage umunani uzabaraga. Ariko abantu bacu kandi benye urugero nkwaye, ariko nibyo biri mu bantu. Iyo abantu bafata amafaranga wenda agenewe ipfubyi, agenewe iki, abantu bakayarya, cyangwa se agenewe ibikorwa runaka, ukayafata ugashyira mu mufuka, ukubaka inzu yawe, ukagira ute, buryo ubushaka iki. Ubwo n'urugero nkwaye, nta utandukanye na wa wundi wakoraga biriya nkubwira. None basi tugarutse iyo ngingo ya 7, nicyo kintu kimwe kivugwamo gusa, cyane cyane cyo cy'ingenzi kivugwamo. Kuko iki kimpamvu ari icy'ingenzi kijyanye n'ubwicanyi, kandi ubwicanyi niyo ntego ya Sekibi. Twahubwo twajya ku ya 8.
So, iya munani rero yo iravuga ngo mu cyongereza baravuga ngo to suppress all scientific development except for those deemed beneficial by the Illuminati. Ngo iterambere n'ubuvumbuzi bushingiye kuri siyansi bugomba guhagarara. nabyo bafite Biri mu murongo. Yes, uko siyansi ibyo yavumbuye ni byiza turabisa, ariko bigomba guhagarara, hagasigara ubuvumbuzi bujyanye n'inyungu za Illuminati gusa. None ntuzi yuko habayeho ubuvumbuzi se mu kinyejana gishize abantu buriya indwara nk'ibinyoro, ubushita n'ibindi byago byari bihari. Ubuvumbuzi ubone mu ruhande rw'imiti rwa medicine, ubuvumbuzi, kubona indege, kubona imodoka, kubona ibiki, byari ibintu byiza, byari bifashije umuntu. N'izo ndwara, kubona imiti zivura, byari bifashije umuntu. None ubu ngubu muri laboratoire kugira ngo abantu bakore icyadufasha gukora bacteria, urabona nk'urukingo kugira ngo barugutere, bagutera ya ndwara ubwayo kugira ngo noneho utazagufata. Muri laboratoire rero ubu ngubu uko mu cyegeranyo nabonye ni ukuvuga ngo nyuma y'umwaka w'1950 no kuzamuka, gahunda noneho y'iterambere ibya bindi byo kuvura abantu byarahagaritswe, ahubwo hifashishwa noneho ibibica. Ubu ngubu iyi miti ibivumburwa ubu byo kuzana indwara gaho, ibi byo kurya byarahagaritswe, noneho haza ibyica. Ibyica. None se nk'ubu naba bakubwira bati rya ibi n'ibi bihagutera indwara, mu kanya gato batukora ibi, buriya nka biriya bintu ibyo bita modified foods. Niba urya inkoko imaze ibyumweru 3, iriya nkoko ntabwo uri inkoko, buri ibintu bizakuzanira uburwayi, kuko cya kintu gituma ikura nk'igihepfo nibwo burwayi wowe uzagira. Babushize muri ya nkoko, buzaza muri wowe. None urangiza kandi nujya kurwara kwa muganga ntibazakuvura, bakuvure kandi aribo baguteye ya ndwara, ariko iherezo ryawe ni ukugira ngo upfe. Bazakuvuza siki? Barakuvura kandi cya kintu ariko kigutunze niko kurya. Umuntu yarambwiye yuko abasaza mu Burayi bapfa nabi cyane, kubera baba barabayeho barya biriya bintu barya bibagiraho ingaruka cyane. Niyo mpamvu rero mu Burayi abantu bajya bakora mu basaza muri biriya bintu byo kubondora, kubakiza, kubuhagira, gukora ibiki, bafite umushiha batameze neza cyane, bagira akababaro gakomeye cyane. Hariyo umukino cyo gusaza, umuntu asaza nabi. None ubwo kuvuga mu Kinyarwanda baca umugani ngo ni ukuvuga ngo umuntu yabyiruka waruha uri muto ariko azasaza neza. Ariko iyo noneho mu buto bagushonyagije, mwana nenda koreka umwana, noneho umwana agakura amaroro, ariko bamuteguriye ubusaza yuko azapfa nabi. Ni ikibazo gikomeye cyane. None ubwo muri izi ntego, iyi ntego ya 8 tubonye ngo barashaka gukuraho ikintu cyitwa siyansi, discoveries through scientific inventions. Ni ukuvuga ngo ni inventions through science, scientific development, iterambere rishingiye kuri mu buryo buri scientific, nijye rigomba kuba suppressed. Ubu biri kugenda bigiye kurangira neza, niyo gahunda. Noneho igasimburwa n'iterambere muri science ariko rijyanye n'inyungu za Illuminati. Niyo mpamvu rero avuga ngo especially targeted is nuclear energy for peaceful purposes. Hari imbaraga za nuclear zagombaga gufasha mu kuzana amahoro. Wa nuclear hari ibyo bita nuclear weapons, intambara. Nuclear ushobora kuyikoresha mu ntambara kandi ukayikoresha no muki. Okay, nuclear ushobora kuyikoresha mu bwicanyi katuvuge, kandi ukayikoresha no mu gufasha abantu. So ubu buryo bwo gufasha abantu bagomba kubukuraho, cyane cyane bavanaho ibyo bita ibyo bita ngo ni fusion torch. Fusion torch ni ugufata nk'uko ugera bafata nka bino bintu bya bajugunya muri bakabikoramo ibintu bishya, byo bavana muri za puberi, bino byuma bakabikora bakavanamo ibintu bishya. Cyangwa se bagafata ibintu bitandukanye bakabihuza kugira ngo bakoremo ikintu cyiza, nubwo byaba byarataye agaciro,
kandi ibyo ntibabishaka ko ntabwo bashaka kugira ngo habeho bo bashaka kwaya resources z'isi our resources cyangwa ubutunzi isi ifite ubutunzi kandi buriya butunzi ushobora kubufata neza na biriya bibakoresheje ukabakongera ukabikoramo ibindi aho kugira ngo waye ibiriho ukoresha ibintu mu buryo bwo kubirondereza bikaba byatufasha kandi kugira ngo tube dutera imbere. Noneho rero ibyo ntibabishaka ko bashaka ibintu byafasha umuntu barashaka kugira ngo bikureho kuko muri make umwanditsi yavuze yuko iyo nuclear energy ari nayo buriya Iran ipfa n'abanyamerika. Buriya Iran irabereka yuko nuclear reactors bafite ibyo bakora muri za nuclear zabo ari zo kuzanira amashanyarazi abaturage no kubafasha mu bintu byabafasha byo bita ngo ni peaceful purposes. Noneho abanyamerika bo bakavuga n'abandi bashaka guteza intambara n'imvururu bakavuga ngo murashaka gukora iki, gukora intwaro za kirimbuzi mugamije gusenya Isirayeli. Isirayeli yo buri gihe ikabivuze n'uruti ndapfuye ni mu ntabare abantu ni mu magenzure barashaka kunyica kandi Isirayeli aburi abayisirayeli bategeka isi abayahudi bategeka bariya bose ariko byose babishyizeho uko nakubwiye muri ya ntambara ya gatatu itegurwa kugira ngo abari mu isi bamarane bishingiye ku madini. Urani ko rero bimeze iyo bavuze kuri Isirayeli ngo bagiye kuyirimbura isi yose abakristo bose baravuga ye baba we ibyo byihe bigiye kutwicira abavandimwe mu bikubite gakondo yacu bashaka kuyikuraho. Ntabwo tureba gakondo yuko iri mu ijuru turayirebera hariya. Icyo cyo n'ubundi buyobe ni ugucura mu mitwe. None paze tukiri aho ngaho ndashaka kubaza ibintu bibiri kuri iyo nkuru ari nayo dusorezaho kuri iyi ntego. Icya mbere iyi ntego bafite ya 8 yo gukuraho ibintu byose cyangwa se gukuraho science, iterambere yose shingiye kuri science, hakajyaho iterambere noneho y'iriminato yizaniye ariko ishingiye kuri science yabo. Ubona ari izihe ngaruka zishobora kuzabaho icyo kintu niba kibayeho? Ese ubundi cyaba cyaratangiye? Ingaruka z'iyo byose nicyo twita Aquarian conspiracy. Ukuvuga ngo haza imbere y'uko urupfu rw'abantu uzabanzirizwa n'akajagari no kubabara n'ubusinzi n'ibyago tuzabyeraho mu ntego nazo ziri imbere. Uko abantu bazahinduka abasinzi bakabanywa urumogi bakabura epfo na ruguru bakinjira mu bikorwa, niho nibyo bya biri twavuze bya pornography no kuba abantu ibintagazi bizezenge bizatangira. Pornography kimwe mu bintu uzakora ubushakashatsi urebe ubu usigaye usanga abana b'abakobwa beza bahoze mu miryango yiyubashye utakekaga ari ubu ngubu bigurisha. Urumva usanga umuntu ntafite n'icyo ari burarire ariko bamureba ugasanga akwiriye kuba umugore w'umuntu w'igitangaza wari uburanga bwe n'uko asa. Sinzi nabi ubushakashatsi bugeze kubureba. Ndabibona cyane ahubwo icyo cyo ndakibona rwose. Why nuvuga ngo ibyo bigiye kuzakurikirwa noneho kugira ngo abantu baramuke babeho bajye bikora batyo. Umuntu mabwo tuvuye hariya usambane n'umuntu hariya tugukamera wiburira amafaranga. Nuse ntibyatangiye ibyo byo rwose abantu baririmba bambara ubusa usanga umuntu ngo arashaka kuba icyabamara akambara ubusa. N'ubuzambanye nabwo barimo barabukora rwose bakamukamera ubundi bakamurundaho inote. Ibyo rero ni ukuvuga bariya abakobwa beza basa neza usanga ni abasitare bijyana n'uburanga. Ntabwo bibona se kuri Instagram ukuntu bimeze se barimo kwirirwa ariho bicururiza umuntu kwifotora akambara ubusa akakohereza ubwambure bwe cyangwa akabukwiza ahantu hose. Ibi biraga ni madness, ni fame, gushaka kumenyekana, gushaka kugaragara, bakibira ko ariho gutera imbere ariko wica imitima y'abantu benshi. Wica imitima y'abantu nyine benshi kandi abantu iyo barebye ariyo nzira yonyine isigaye yo kubaho bose babyirukiramo. Warabara umuntu umucyaha ubukoze ni ibiki? Barakubwira ngo umuhanzi runaka ngo yakoze ikintu ngo kitavugwaho rumwe n'abantu ariko we yagikoze ngo ntikivugwaho rumwe.
ariko iyo bavuze ngo ikivugwaho rumwe ni ukuvuga ngo iki, ni ukuvuga ngo umwe agifata uko akibona, umwe akagishyigikira undi akacyanga. Ntabwo ari ukuvuga ngo iri ni ishyano twese turyamaganire icyarimwe, ariko ngo ntikivugwaho rumwe. ntikivugwaho rumwe. What do you mean by that? Nawe kitavugwaho rumwe, icyo kintu gifite agaciro. Wowe ko utakibona ntubona uburenganzira bwawe, nuko niyo mirebere yawe. Ntabwo ureba umuntu yigeze kumbwira ngo nabwiye umwana w'umukobwa nturutse imbere, namubwira ntumwenda ntuze kuwugarura, kubera duhuriye ari ku gisementi. Namuturutse imbere ndeba yambaye ubusa, namubwira ariko se ndamuhagarika nturaho ati rero mwana wanjye uyu mwenda wambaye ejo ntuzongere kuwambara. Ngo ye arireba, ubwo se bitwaye iki? Arangije aritsibura aragenda, ko yarebaga ndi umuntu viye udafite icyo ndicyo. None umusaza waricaye aho ngaho yari yambaye akagofero ati areba ibyo mubwira, arandembuza. Ngo ariko sha ngo biriya nka buriya rwose kuki utesha abantu umwanya, biriya bigutwaye iki? Umusaza ni umusaza turangana nkanjye, yari yicaye yambaye amaterine, hariya n'amaterine byo bambara bakora siporo. Bigutwaye iki rwose? Ndeba rwose biramubabaje. Mbega ntibivugwaho rumwe, ntituvuze rumwe, ntibivugwaho rumwe. wowe urimo kwerekana ko atari byiza, undi we ati ntacyo bitwaye. Iyo confusion rero niyo Satani ashaka. People begin arguing. Nicyo bita liberalism, niho yazi iriya system ya liberalism. Kwishyira ukizana umuntu gukora ibyo yumva mu gihe ntawe abangamiye. Ubu ngubu abantu basigaye bakambara ubusa, bakafata amagare bakajya mu mujyi, hari umunsi wo kwambara ubusa. Ibintu biri aho usanga abantu bambaye ubusa baragenda, za kamera zigenda babareba babashoreye, nta n'isoni bafite. Wowe wavuga utari ngo vuba tusera bitwaye iki? Biterwa nawe, wowe uko bireba ni ikibazo cyawe, ntabwo ari ikibazo cya societe, ntabwo ari ikibazo cy'abantu n'Imana yabaremye, ni ikibazo cyanjye. Ubwo ngomba rero kureba uko nakwigenza. Ubwo ni ukuvuga ngo ibi bintu byaratangiye, iyo ngingo iyo ntego ya 8. Yes. Uri kubona izihe ngaruka ubona zigenda zibaho? Ni ukuvuga ngo ingaruka zihari mu guhagarika siyansi, ibintu byose iterambere rishingiye kuri siyansi. None se siyansi, reka maze nkubwire, ekonomi y'isi kera yari ishingiye ku bita feudalism, ku buhake, abantu bakibaho. Hanyuma rero haje icyo bita the industrial revolution, hatangiye paradigm nshya, ariko nayo yo guhindura abantu abacakara ariko mu bwenge, bavuga ngo barahembwa, ariko bakaguhemba ikintu kigutunga, bakakurimita, ikintu gituma udatera imbere tu. Uko nuko you are worker. Muri bihugu by'uburengerazuba ari nabyo capitalism bivuze, abakomunisiti babyangaga bavuga ibyo, ariko nabo atari shyashya, bakavuga ngo a worker is always a worker, kandi uko nibyo. A middleman is always a middle class, ni middle class. Ni ukuvuga ngo mu Burayi bw'uburengerazuba cyangwa muri capitalism, aho bita middle class ni abantu b'abanyenganda n'abacuruzi bakomeye. Aho bazakomeza kumera kuriya imyaka yose bakiriho. Icyo bita the working class bo ni abakozi, akora mu ruganda, n'umwana we nimwe azakora, azatoza umwuga umwana we. Ntabwo urwo ruganda azigera bagira ruko, ntabwo azigera agira ku rwego rwo kurukora kugira ngo ruyobore, kuko conditions zituma inzira zatuma urwo ruganda ruburwe ntizihari, barazifunze. Bazaguhemba, ntabwo ari ntica ntikize twe kuvuga dutyo, ariko bazaguha icyo bita living wage. Living wage ni ukubaho, ukagira imodoka, ukagira apartment y'ubamo ibyumba 3 na salo. Apartment nizo zine zigerekeranye, bakayikuguriza, ukajya uyishyura iminsi yose yawe ukiriho. Bank iyo uta mortgage bakaguha amafaranga. Washaka TV televiziyo ukayibona, washaka intebe ukayibona, n'ibyo kurya ukayibona, firigo ukayibona, ntaho ugarukira. Ntuzigera ugera ku rwego rwo gushinga nawe uruganda. Oya, icyo bita lifestyle cya kindi ukibaho. Wenda nta savings ugira, nta n'icyo nabika, gusa ubika ya mafaranga ya niyo bwiteganyirize. Nibwo butunzi ufite mu buzima bwawe, kugira ngo umunsi wabaye ikintagazi bakujugunye hariya
ubona uko uzasaza ubona utwo dufaranga ubona icyo bita ahora areba ayo mafaranga azayageraho ryari ninkora nkabona pe urabona ko umuntu mu mutwe nta kindi kiba kirimo nkore zagere kuri pansiyo yanjye ariko nta kintu atekereza arwana noneho bagatangira kugira umwana yige akora ibi ujya kwa muganga wivuze ukora iki iyo ibyo bifite wumva umeze neza bakakuvuza ariko uri igikoresho ni nkuko ubwo ni ukuvanga izo nizo ngaruka uri kugenda ugaragaza. ndakwereka yuko ibi bintu ubwo buzima bumeze gutyo ntangiye nkwereka uko biriya by'inganda byatangiye nkubwira yuko feudalism ariyo yabanje haza capitalism ishingiye ku nganda icyo gihe cy'inganda n'ubundi buryo bwa satani yakoze kuko iriya tekinoloji yo ntabwo nemera yuko ari iy'abantu tekinoloji ntabwo ari iy'abantu noneho tujya dusanga abantu bavuga batangana ngo ariko abazungu ni abahanga abazungu bakora no abazungu ni nkatwe buriya tekereza nk'uko umeze uko ariko hari agatsiko muri bo katoranyijwe gakoreshwa biriya bintu by'ubuvumbuzi ariko ari abadayimoni babaha ubwo bumenyi ntabwo baboha bose muzungu mwajya mu kirasi mukicara mugakora imibare ukamutsinda ahubwo nyine ibyo ni ibisanzwe ukibaza abo bandi ubwo bwenge babuva ahubwo ari umuntu wamwe ngo nta n'icyo bakigenda n'abanywa umujyi byararangiye ko numvise hari n'abantu benshi bajya kuba iyo ngiyo za Amerika mu Burayi akagenda akajya mu ishuri ugasanga niwe ubaye wa mbere kandi avuye hano muri Afurika ugasanga niwe muntu ahubwo abenshi nibo baba ba mbere mu mashuri nibyo kuko burya abantu turangara average mu bitekerezo akuze ko iki kintu gitekerejeho nanjye ushobora kumva ko iki kintu koko ibi bintu bifite inkomoko iyo urebye umuzungu se mwicara muganira ureba atari umuntu nkawe kabisa none se afite iki gitangaza cyo kumenya mu bwenge ushobora kumubwira uti bisibyo usibye yuko gahunda bakoze kugira ngo batugire nuko umuco wabo uriya bazanye bawutwara yuko ari umuco uri ibyo twebwe ibyacu imitekerereze yacu bakayisapuresinga bakayishyira hasi noneho bakazana bya bindi byabo noneho bya bindi byabo bijyanye n'umuco rya terambere rijyanye n'umuco umuco mushya badushaka kudushyira wenda ibyo katubyihorere gusa icyo nashaka kubwira nk'iki kibazo cyawe nuko ingaruka nuko ubu ngubu nibahagarika iki nkuko bavanyeho burya bajya kuvana icyo bita ubucakara nuko inganda zari zabonetse ntabwo ubucakara bwahagaritswe n'urukundo yuko bakunda bavuze bati ni igitangaza twarahemutse ntabwo twe guhemukira abantu bagenzi bacu hari habonetse ubundi buryo bw'iterambere bwo kubona ubutunzi hadakoreshejwe hand labor cyangwa slave labor ubwo ni ukuvuga imirimo iturutse ku bucakara habonetse noneho icyuma gikora ikimashini gikora byinshi kigakenera gusa umuntu ukigaburira cyo kigakora bya bintu umucakara yakabaye akora haba mu buhinzi haba mu nganda ibyo tu manufacturing haba mu gucukura amabuye y'agaciro ibyo ngibyo nibyo kandi ubukungu buhagazeho ubuhinzi inganda gucukura agriculture mining and manufacturing ibyo nibyo pillars z'ubukungu ku isi noneho icyo bakoze ni ugukora iki uvuga ngo akwe tubonye n'inganda mwebwe abacakara ni mugende ahubwo hasigara abacakara bashya batuta skilled workers abakozi bajya muri bya bimashini bakamenya uko babikora bakabikanika bakabigaburira none ibyo bigiye kuvaho noneho haze amarobo science ibishingiye ku marobo no ku bantu bazakora babashyizemo icyo bita enhancement icyo se akaba gishaka kwerekana nuza iri minati no izizanira ubwayo yes no kuvuga ngo ikigiye kubaho nkuko abacakara batakaje agaciro kuko imashini zije n'abakozi bo mu nganda bagiye gutakaza agaciro akuze ko izo ntego wumva ari ibintu bigenda byuzuzanya ubu tugiye kwinjira muri icyo kintu rero icyo kintu tugiye kwinjiramo nicyo bita the Aquarian conspiracy nitumara kukinjiramo ari nacyo muri rusange Illuminati the age of Aquarius kirimo iyobokamana rishya rigiye kuba rishingiye ku idini rimwe ibyo nari kubitindaho ko byadutwara umwanya noneho kuko iyo abantu idini batandukanyije n'Imana kubica biroroha ntabwo bagifite uwo bambaza none se Bibiliya tubwira ngo mwabambaza mute batamuzi umukiza udutabara bagiye kumudukuraho baducira igishushanyo gisengwa nibarangiza n'imibereho yacu bayijire mu bukungu icyari cyo tuze cyane twari twishingikirijeho kiveho noneho umuntu asange ari aho atyo ari mu kirere akazi karabuze kandi ntawe ubwira barakubwira ati rero inganda zahumanyaga ikirere none zigomba kuvaho kugira ngo tubeho hagomba kubaho gukora gushya
bari ba nyiri inganda nibo bazahabwa za mashini za kompiyuta zikora bya bintu bo bakomeza ubuzima bakomeza ubuzima kuko biri mu nyungu buri ugiye kureba piramide y'ubutware bw'isi hejuru ni Satani uri hejuru nk'uko twabikoze twabishushanyije hano hasi baze muri Nyamwinshi hari igurupe yitwa the middle class niyo iyobora nitanga akazi niyo ikora ibiri bafite inganda niyo bacuruza niyo bagira bati abo rero hasi yabo hari abo bita workers and peasants abahinzi borozi n'abakozi bo mu nganda nibo Nyamwinshi burya abo rero bagiye kugusha ishyano hanyuma hasi hakurikiyeho hasi byo nibo bunga muri nyine Rwanda Nyamwinshi abakozi abahinzi buryo umuntu wese adafite icyo akora ahubwo ngo umuhinzi mworozi kandi adafite n'isambu umwana sikuru yubatse ibyaje cyangwa umushakashatsi wari wirukankana udutaro mu mujyi abo rero nibo Nyamwinshi kandi barabyara nibo miryango yose ishamikiyeho so abo rero bagomba guhura n'ibibazo none paze mu gusoza watugaragariza ni ihe mpamvu ibyo nk'iyo ntego tugezeho ya 8 babiteguye gutyo nizihe inyungu za Satani nize inyungu za Illuminati nakubwiye ko Satani icyambere ashaka yuko abantu bashira ariko mbere yuko abashira bagomba gushira bamuramya akabitura urupfu cyumvise yanga Imana ubundi we kumuramya bivuze nanone umusaruro n'urupfu kumukorera mbese Imana kuyikorera umusaruro n'ubugingo buhoraho aho ni ibintu bitandukanye aha rero Satani we abantu barimo bagiye kujya bamukorera nibarangiza barimbuke kandi akore ku buryo wo bakaye batabaza ngo bamwambaze nko twabibonye yamubavanyeho binyuze yabanje gukoresha bita maraya agiye kumusimbuza igishushanyo gisengwa biriya by'ubuhanuzi buvuga ibintu bikomeye cyane maraya urimo arasaza aya madini yose ni maraya arimo arakurwaho mu minsi ibiri imbere nta nicyo azaba kivuze erega n'ubu byaratangiye ni Burayi se n'umva ngo niko bimeze insengero barazigurisha ntabwo abantu bajya mu gusenga none ubwo ikintu abantu kubera akaga bagiye kugarukira kwa gusenga ariko noneho berekwa uburyo bushya cyo bashaka kugira ngo basenge ni ikibazo gikomeye cyane paze ibi bintu niyo mpamvu ngaruka kuri uyu murongo Yesu yavuze ngo mwise amahanga yose azababara yes ubu si ibyo bintu tugenda twinjiramo si umubabaro gusa ni umubabaro uteye ubwoba ubu se abantu bakwiye gukora iki bahitemo undi umutabazi wacu nindi ni Yesu Kristo wenyine ko abantu ubona batabyitayeho ntabwo n'iki wakoresha nta kintu wakora ngo uhindure abantu ariko hari abo Imana yaronse nkuko watubwiye ngo abascientifique abafilozofi n'abandi bose ibyo bintu tuvuga baba batabyumva ibintu babica amazi usanga bifata nk'ibintu bidafite epfo na ruguru ni ukubera yuko papakiwemo porogaramu erega buriya kukwigisha umwana avuye hasi biriya umushyiramo kandi ukamubwira ko ari byo akeneye kubaho mu buzima n'ibyaha agaciro ukagera n'aho uvuga uti Imana ntinabaho biriya by'Imana ukagerageza n'aho ubuza abantu gusenga ntabwo nakubwiye ko muri Canada biriya byo kwizihiza Noheli bigiye kuvaho oya ntabwo wabimbwiye ibintu bya Noheli bigiye kuvaho Noheli muri Canada bagiye kuyikuraho yes kubera iki abimukira benshi bava mu b'Abayisilamu bajya hariya baragenda baba benshi cyane nabo bakavuga bati ibi bintu byo Noheli ni ibintu by'abakirisitu kandi tuba tuvanguye kandi turi igihugu kiri secular kigomba kuba kibogamiyeho ubwo rero abakirisitu mwirwarize ibyo bigomba kuvaho none abakirisitu bari bamenyereye atari uko bakunda Yesu ariko bamenyereye bya mihango yo kwidagadura mu bya Noheli bakarya bagahora ibiki bakajya mu byishimo bagahabwa iminsi myinshi mikuru bakidagadura abantu bagashaka bakajya hanze abandi bakaruhuka akazi kuko bari bakora akazi noneho yakavuyeho n'ihene bicikizirwa kanyaho bakajya kwidagadura ntabwo ari ukunda kwizihiza ngo Yesu yaravutse bya Yesu ntacyo bivuze ariko noneho bagatangira kwanga babandi kuko ya munezero wabo urumva abandi bitubona abakirisitu batangiye kwaga babandi b'Abayisilamu kuko batesheje iki ya gahunda yabo n'Abasilamu nabo nubwo ari ntagondwa biriya bya mwezi Ramadani n'ibyo bajyaga bakorana bya Eid el-Fitr bakabyina nabyo bazabivaho ubwo batangiye bose be kubangamirana
noneho babwira ati ariko murabizi dore ikindi kintu cyo tubahaye ni iri dini rishya mwese muhuriye ribahuriza hamwe kubwo kuzana amahoro ku isi icyo kirumvikanye kabisa Eh. Pasi ushaka kumbwira ngo ibi bintu byose by'iterambere ryazanwaga na siyansi ubu bigiye gukurwaho ntituzongera kubona indege ntituzongera kubona ibiki byose bigiye kuzavaho no indege ntabwo zavaho ko biri mu nyungu za Illuminati ahubwo bazana ziriya za drone ujya ugenda burase drone burimaze iki bazikoresha mu kwica abantu mu gukora ibyo byose hanyuma mu gusoza uratanga inama ya nyuma niyo inama ugira abana batuye isi bakurikira ibintu buriya tuba dusoma komenti bamwe ugasanga babisuzuguye bamwe barabipinga ngo ibi ngibi ngo ni ubushakashatsi ngo budafite icyerekezo ngo muvuge ijambo ry'Imana gusa ukibaza niba nta jambo ry'Imana turimo turavuga kandi ari ryo turi kuvuga gusa nkibaza aba bantu umuntu yabakorera iki oya buriya ijambo ry'Imana ntabwo wavuga ijambo ry'icyo utazi Imana se wavuga uti ibyawe utanayizi kuko Imana ubwayo ibintu yarabitweretse buriya ntabwo bajya basoma igitabo cy'ibyahishuwe nose iyo tuvuga ibyahishuwe tuba tuvuga iki tuba tuvuga amajya agiye kuza azaza ku isi n'iherezo ry'ibintu byose abantu benshi kiracyahishwe kuri bo kiracyahishwe se ubwo bwo babibazane ngo bivuga iby'Imana Imana kandi iby'Imana ibyo tuvuga ntabwo bazi Imana ikibazo ikindi cya kabiri hari ubutumwa hari abantu icyo bita ngo kubyaza ubutumwa bwiza kiriya kintu bakitapritinga mu buryo bunyuranye hari abatekereza ko abaje bakurikiye mu rusengero ngo mu nzu y'Imana ngo aho ugera ukaruhuka urumva iyo nzu y'Imana nimwe ukura amasezerano iyo nzu y'Imana nimwe ibibazo bikuviraho iyo nzu y'Imana wari umusaza ahinduka muto ukagira itoto iyo nzu y'Imana noneho inyigisho zikaba izo ngizo zigenda zinjira buhoro mu bantu umuntu Imana akayibona mu buryo bunyuranye n'uko yayitekerezaga ndetse hariho n'inyigisho zikunze kuba zivuga ngo mubwire abantu banjye ibyururutse imitima yabo uwo murongo urabifashisha cyane ngo niba ubwiye abantu kuko imperuka izaba zarimbuka ngo uri kubakanga babwira ibyururutse imitima ibyurutse imitima ngo ni ukubabwira ko hari iby'Imana iremye ku buzima bwabo ubu ngubu rero n'ikindi kintu bishya umunsi mushya uraremwe muri wowe njya mbona umuntu wazanye ubuhanuzi hari umuntu sindi buvuga izina rye ni umugore arigisha yazanye ubuhanuzi aho ngaho kurutsa abantu ngo imitima ariko ukuntu afite abantu bamufana haleluya mukozi w'Imana ibyo ni binyaturireho ariko bana ibyo bintu none ibyo bintu ntibashaka Yesu n'umusaraba we ubundi umusaraba wa Yesu ntabwo ari ibyo umusaraba wa Yesu ni umuruho muri iyi si ndetse Yesu yarinejeje ibyo rero nibyo badashaka kumva byo kuvuga ngo umusaraba Yesu wari umuruho bati none se Yesu ko yikoreye umuruho w'ibyaha byacu twe tujye kuruha nkawe iyo miruho ikomeze tubeho cyangwa yarayituruhuye ahubwo nuko bavuga none se ntibazi yuko ibyo bizabera mu ijuru Yesu yadutwaye mu ijuru aho yaravuze ngo ntabwo nifuza yuko mba hano ahubwo aho njya kwa data ndabategurira hanyu kugira ngo muzaze tubane mu byishimo noneho barashaka iyi si ngo ariyo bishimira atarayishimiye ibyo nyine nibyo bashaka so rero ni ikibazo niyo nashobora kubwiraga bariya bantu iyo myizerere imeze ityo irimbuje benshi noneho watangira kuvuga ibitandukanye nabyo ugasanga nibo bantu bagutwama icyo uvuga nigisha kuri bo urababwira ibintu by'imiruho urababwira akaga kandi niba se bibiliya nk'uko uvuze Yesu yaravuze ngo hasi amahanga azababara amahanga se niki agizwe n'iki se si imiryango y'abantu se n'amoko none se niba hazababara ndetse ni ibiti n'amabuye no hazababara abantu ibyo nibyo abantu bakwiriye gutekereza bakabiha agaciro niyo mpamvu abantu bagenda biroturuva baguye mu bintu bikabikubita hejuru kurezesita icyo gihe bikabananira nibyo nyine wakubwira ugasanga nyine abantu nk'ubu ngubu bya korona bakize insengero abantu bakisubira mu nzoga abandi bati twaracikanywe abandi bagatangira bakarwana n'abagore ibintu bikayoba ukibaza imyaka yose bicaye muri izo nsengero bize iki none se akarengane nikaza bazagahagarara imbere icyo rero icyo kibazo gikomeye nka ba bene data bavuga ngo nibo bazabanza kurengana ubu bumva bazahagarara imbere y'ako karengane warengana sute ariko se biriya ni ibintu byo gukina cyane abantu bakiri mu mpaka batari bizeraga bahabwa umwuka w'Imana erega burya guhagarara imbere y'akarengane si umuntu oya akarengane ntabwo uzagahagarara umuntu we ntabwo yahagarara ntibibaho aho rero niho tuvugira ngo Yesu wavuze ibyo niwe twiringira niwe uzaguha guhagarara
imbere y'umwicanyi. Hariho umugabo w'umusomali yatanze ubuhamya, Al Shabaab yafashe umugore we, kandi uwo mugore we yari yamubwirije, niwe wamubwirije, arangije nyine ni umuvugabutumwa w'umusomali. Ariko bafashe icyuma Al Shabaab baravuga ati ugomba kwihakana Yesu, aranga. Bafashe cya cyuma cy'inkota yari y'abasomali bakimucisha mu gitsina, bakimwinjizamo, ariko akivuga ati Yesu ntabara, ni wowe mukiza wanjye, ntabwo nakwihakana. Urumva ibyo bintu byoroshye wowe, umuntu utari warasomye Bibiliya, ni ibintu byo mwibanga, ni imbaraga rushoboza. Sinzi ko burya habaho n'abasomali. Baravuze mu bushakashatsi muri Afurika basanze igihugu kitagira ikanisa, urusengero ruzwi ni Somaliya. Ariko abo ngabo bakora ibyo nyine niho baturuka. Imana rero ifite ukuntu yikora ibyayo, aho abantu bayikinisha bo ntibazi ibyo ari byo. Yo Imana iramutoranyije, ni umusomali ariko Imana iramuzi. Yumvise ibya Yesu arabyakiriye. Abantu banyumva ntacyo gukora bafite. Inzira ni imwe gusa dushiriho n'Imana, no kwihana no kubabarirwa ibyaha mu izina rya Yesu Kristo. Ahandi bagategereza kuzajya mu bwami bw'Imana n'umunezero uzaba. Bakaba mu isi bambaza Imana, ikaba ari bakiza, ikaba ariyo biringira mu kubaho kwabo. Bapfa babaho bagakomeza kuba umwami wacu. Ntabwo nababwira ko wizeye Yesu ntuzapfa. Kandi Yesu atubwira ngo bazanabica bibwira ngo barakorera Imana. Dufite urugero rwa Yakobo. Yakobo bamuciye igihanga rugikubita. Yakobo na Yohana bari bene Zebedayo. Bombi na Petero na Yohana, bene Zebedayo, ni uvuga Yakobo na Yohana na Petero, si batatu? Mu ntumwa 12 nibo bari ingenzi. Ariko rugikubita Petero, uriya Yakobo mwene Zebedayo bamuciye igihanga. Kiba ikintu gikomeye cyane. Intumwa zirahungabana, zari 12. 11 Yuda Iskariyoti we yafashe indizira. Ibyo ntacyo byabimubwiye. Ariko baza gutoranya undi witwa Matiyasi, baba 12, barakomeza muri wa murimo. Ariko cyo nakubwira, ikintu cyantangaje, mu ikubitiro rya mbere Herode yica Yakobo. Zitorero rye z'umurimo we. Babandi batatu b'ingenzi, umwe arapfuye. Kandi aba b'ingenzi batatu uvanyemo Petero, babandi babiri Yakobo na Yohana bitwaga abana b'inkuba. Noneho nibo bari barabwiye Yesu ngo umwe azayicare iburyo bwawe undi yicare ibumoso bwawe mu bwami bwawe. Yesu arababwira ati ariko ibyo muvuga mwe murabizi. Use igikombe zanyweraho muzakinyweraho kugira ngo ibyo mubijyemo da? Ngo tuzakinyweraho. Ese murakizi igikombe muzanyweraho ahubwo? Ariko Mana arababwira ati rero arabitegereza reba ibizababaho. Ati igikombe koko nzanyweraho muzakinyweraho. Ariho gutanga iby'ubutware mu mbabarire si ibyanjye, ni bya Data wo mu ijuru. Rugikubita babandi bashaka kuzicara iburyo, umwe baciwe igihanga. Murumuna wasigara aho ariko ntiyacika intege. Yohana akomeza kubana Petero. Noneho rero icyo ashaka kubwira no kuvuga turangiza, no kuvuga ngo abari mu isi babe muri Kristo Yesu. Bapfa nkuko Yakobo se ntiyapfuye, ariko Yakobo kuba yarapfuye ariho. Uko ni isezerano. Iryo sezerano turikura hehe? Turikura yuko Yesu yabyemeye. Akavuga ati ndabyemera yuko igikombe nyweraho muzakinyweraho namwe. Ndetse niba yarakinywereyeho n'abari bakakinyweraho, twebwe kuki bavuga ngo nta garanti yo kukinyweraho. Gisi nifuza kunywera ku gikombe cyo banywereho ngo nanjye nicwe. Cyo ntabwo ariho cyifuzo cyanjye. Ariko mu gihe bibaye ngombwa ntacyo nahinduraho. Ahubwo navuga ngo Yesu byo yavuze, yaravuze ngo mutinya bica umubiri. Hanyuma y'ibyo ntibagire ikindi bagira bate bo bageraho. Ahubwo mutinya wa wundi wica umubiri, none hakafite n'ubushobozi bwo kushira umuntu muri Gehinomu. Buriya Gehinomu Satani ntashobora kuyigushyiramo. Ariko hari icyo yakora. Yakoshya bira gukora iby'Imana yanga. Automatically uzajya muri Gehinomu nyine. Ariko we ntiyashobora kuyigushyiramo ntibikunda. Buriya baramu abantu buriya ibintu bya Bibiliya kubiganira biranezeza cyane. Buriya baramu yashatse kuvuma Abisirayeli biranga.
sibyo arangije agira inama umwami uriya w'abamoni ntabwo ari abamoni ni abantu b'imidiyani bariya uriya mwami wabisuga abamowabu umwami wabo witwaga baraki aramutse ariko urabizi bariya abantu ntabwo kubavuma wabashobora ahubwo dore inama nkugire shaka abakobwa beza babushyire hariya mu rusisiro rwabo icyo cyo ni bakobwa nibagerayo bakaba babenguka hehe n'imana yabo wowe urabihari ugaramye siko byageze se sasa rero tugomba gukanguka tukamenya satani w'icyo akora nuko twosha kugira ngo tugwe mu bibi by'Imana yanga urunuka kandi ibyo ntabwo kugwa mu bibi cyangwa gukora iby'Imana yanga satani kukosha nta muntu uri ku rwego hejuru y'ibyo nanjye uvuga n'undi wese twese twagwa mu moshya satani adufiteho ubutware ninde udutabara ni Kristo wenyine nicyo gikwiriye kuduhangayikisha icya kabiri umwuka wera wa Kristo ni nawe utweza murakoze amazina yanjye n'aba ari umwirondoro nitwa Pastor Peter Musisi nongere nibutsa abantu yuko ubundi jyewe ndi umushakashatsi mu byerekeye umugambi wa satani mu bihe by'imperuka nkaba n'umubwiriza w'ubutumwa bwiza bw'ubwami kugira ngo abantu bashobore kuzajya muri ubwo bwami kandi nkaba ndi master cyo bita the master of the alternative theory ni ukuvuga impuguke mu byerekeye ubundi bumenyi nyabwo bw'ibiriho ku isi nkaba rero mbishimira Imana kandi nifuza kubyo kuzabikoresha kugira ngo abo dusangiye ururimi abaturage b'akarere k'ibiyaga bigari bumva ururimi dusangiye bizabungure kwiyunga n'Imana nkaba rero nkangurira abantu bafite icyo bavuga ku byo mvuze bampamagara kuri telefone nomero 0788 50 60 kandi iyo nomero yanjye iriba kuri WhatsApp hari umuntu rero mbaza ikibazo namara nk'iminsi 2 namusubiza ngo naratinze babwire yuko niba mvuze iyo nomero baza kumbaza baraza kuba bari mu magana ubwo rero mfata umwanya wo kugenda mbasubiza ariko mpereye cyane cyane wababanje niyo process first come first served niyo nkoresha kereka ari impamvu yindi yihutirwa ku muntu nkayimenya cyane cyane hari n'abashobora kumpamagara kuri telefone akambwira ati reba message yanjye naguhaye hanyuma umbwire wenda ibyo nabitekereza ariko nabo biteguye no byihutirwa cya kabiri iyo telefone yanjye niyo iri kuri WhatsApp bashobora kumpamagara kuko WhatsApp nayo barahamagara ariko cyane cyane abo muri diaspora nabonye yuko abantu bari hanze WhatsApp iyo hamagaye akoresha WhatsApp nibwo bumva neza bano bantu mu karere kacu sinzi impamvu bivuga bizimera bitanyuramo ugasanga urasakuza rimwe na rimwe ugasanga ntibigufashije ariko nuko bimeze hanyuma rero nongereho ijambo rivuga ngo hari urubuga rwitwa Pastor Peter Musisi Official abashaka kwiga ikintu cyitwa ubuyobe mpuzamadini no kwiga ubuyobe mpuzamadini niho tuzamenyera ibi byose amadini aha tugora ibibazo byayo ubu twaratangiye kwigisha nibaza ku rubuga bazabona uko tubivuga hanyuma tukigisha niba ngibi biriho ku isi byo twita ngo isi gushigishano ni umurongo dukura mu byahishuwe 12 umurongo wa 12 ubwo satani yari ayimanukiye igushishyano rero aho no twijira muri ibi ngibi bijyanye n'ibi tuvuga ubumenyi bwahinyuwe stigmatized knowledge kugira ngo tubye expose tuvuga kandi dusobanurira abantu ahisigana murakoze rero Imana ibahe umugisha ndumva nta kintu nakongeraho wenda twasenga Imana ashimwa ku imbabazi zawe wowe utumye turamuka tuvuze amagambo icyo dushaka nuko abantu bamenye ko Kristo wabambwe kandi bakakumenya by'ukuri kandi bakamenya ibyiringiro byabo bakabishyira muri wowe bakamenya ngo iyi si irasaza no kwifuza kwayo bakayikuraho amaso ibishashirana byayo n'ibinyoma byayo bakabyitaza aho kugira ngo birondumukiremo ahubwo bakifuza ijuru aho umunezero ntangire waruteguriwe uzaburi nuko rero shima mwami kandi ukomeze ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.
reka tugushimire paseri umwanya ufashe tuganiriza, hanyuma turashimira n'abandi mwese mwari mukurikiye iki kiganiro. Turagusaba gusharinga ubutumwa ku nshuti zawe, ku bavandimwe hirya no hino, abantu bose uzi ko ufite rwose wabohereza ubutumwa bwawe ngo nimwumve ubutumwa bwiza. Hanyuma ikiganiro menya nibi nakagaruka. Mugire ibihe byiza. abahinduye benshi mu bihe bikomeye babitse ubutunzi bwawe